Hello guys, nizere ko muri amahoro. Nanjye meze neza ndashima Imana n'umuryango wanjye turi amahoro turakomeye. Niba utameze neza ukaba uri kumva ikiganiro cyanjye ndagukomeje ndakwifuriza kumera neza Imana ikorohereze kandi ndakwibutsa gukomeza kwizera Imana no kushoho gusenga kugira ngo ubone amahoro mu gihe ibisubizo bitari byaza. Niba umeze neza ndakwibutsa kubera abandi umugisha. Ntabwo twibereyeho inshingano zacu kuberaho abandi, sibyo? Abantu muri yibagirwa abantu mukabonkaho nta mpamvu mubayeho, ariko niba umeze neza try gukora akantu gato ya basi kugira ngo ubere undi muntu impamvu yo kwishima. Ni ibintu byiza cyane bihesha umutima wawe amahoro, ntabwo ari wowe bigirira umumaro, ahubwo ni wowe bigirira umumaro. So nyuma y'icyo rero abantu mukomeje gukora subscribe ndabashimiye, umutima wanjye uranezerewe. Ni ukuri mukomeje kuntera imbaraga, mukomeje kuntera courage, c'est très beau. Abantu mukora shey Imana ibaha umugisha. Abantu mukanda kuri like biroroshye, ariko abantu usanga 140 byari by'ikiganiro ugasanga like ziriho ni 100 ngahe. So bitwaye iki gukora kuri like ko nta mwanya bitwara, nta kintu bisaba, ni ibintu byoroshye cyane. So bibaye byiza ni ukuri mwahindura mukajya mu mpaka like, ntacyo nabikunda. Abantu mutanga comment Imana ibaha umugisha, ndabasabiye umugisha kandi ni ukuri umugisha ubabeho mubaturiyeho. So natinze rero aka kanya bwo ntabwo ndi kugenzwa n'amakuru meza, uretse ko ari meza cyane, nta kibazo kitagira igisubizo cyacyo. Ni imbogamizi hano muri Canada, nshakubwira ngo mwitonde abantu mushaka kuza gukorera hano muri Canada, cyangwa se abantu mugiye kuza muje n'amabwiriza yahindutse. Muri Canada ihora ihindura, always things change, they change always. Ubundi kamera cyane. So Canada always, they always change. So nubwo buzima tubayemo kandi it's okay with us, turabimenyereye. Rero ndashaka kubabwira iyi change yabayeho kugira ngo muyitondere, kugira ngo mugende buke, kugira ngo hatagira umuntu yabera imbogamizi. Gusa amaherezo byanga byakunda ubaye wandikiye kuza Canada, ugomba kuhaza uko byagenda kose. Natinze rero ndashaka double kubanza kubabaza ikintu cyitwa LMIA. So LMIA hano muri Canada yahagaritswe. Abantu bamwe nzi ko mufite ayo makuru, even abari hano n'abari hariya, ariko mukaba muyafite nabi uko mubyumva cyangwa se n'iki, sinzi ko mwabyumvise. Ariko ubundi ni ukuvuga ngo ntabwo yahagaritswe completely, ariko yahagaritswe ku bantu bashaka kuyiza. Ni ibaruwa umukoresha uri hano ushaka kwangaje umukozi uri hanze y'igihugu cya Canada yaka, kugira ngo iyo baruwa iheshe uwo muntu agiye kwangaje akazi. Rero iyo baruwa kenshi zikoreshwa mu buryo hari amafilm dusanga Canada ikeneyemo abantu, noneho agakampani ziranga zigatanga intuza zigatanga donc nka statement yuko zakeneye, niba nahita statement zigatanga amakuru yuko zabuze abantu runaka bari qualified kuri posti runaka, bagasaba uburenganzira bwo guhayaringa hanze. Wakapurenga wabujuje ibyangombwa nk'ubu buryo bwose ndi kubabwiramo bwo kuapplying, wabujuje ibyangombwa, uwo mukoresha wakakwakira iyo LMIA ukayita ukayikoresha mu gihe uri kwaka visa. Rero iyo LMIA ubu ngubu iri stope ku bantu bose bashakaga kuaplayinga cyangwa se baplayinze ku kazi kari hasi y'amadolari 27. Iyo ngiyo ni mayene, ni mayene wage, niyo mafaranga ari mayene umuntu ashobora guhembwa ku isaha hano, minimum 15.25 yes, I think, yes. So mayene ni 27 n'ibice runaka. Noneho rero iyo LMIA yari iri hano muri Canada, aba employers ba hano muri Canada bashakaga bagashakira umukozi wo hanze, yahagaritswe ndetse no ku bantu bari hano muri Canada state, kuko hari nk'abantu bazaga ugasanga umuntu ajeje nko gusura, yaje gusura agahita ahinduzamo visitor visa ye, akahinduzamo work permit binyuze kuri iyo LMIA, agahita ashaka akazi noneho akaplayinga LMIA, bakamwaplayinga LMIA, umukoresha we niwe uyishyura, noneho akabona study nako akabona work permit. Ni nabwo buryo bwo gustayinga ahangaha ku bantu baje gusura bifashishaga cyane. Rero byahagaritswe mwitonde, iryo tegeko ryahinduwe. Ni ukuvuga ngo keretse abantu bari hejuru y'umushahara w'amafaranga 27, niba izo LMIA zizakomeza kubaho aplika. Ariko kubera yuko Quebec yatanze ikirego cyangwa se ikirego se yatanze okay, yatanze iyo noti ivuga ko hano muri harimo hano ubwabwo muri Canada harimo abantu benshi badafite muri Quebec badafite akazi,
kandi noneho abakoresha bagakomeza bagahayiringa abantu bahanze suko ako kazi batagashoboye suko ama CV aberanye nako kazi batayafite ahubwo nuko nyine usanga iyo system yo kwaplying yo kugangaje abantu bari hanze aribwo bimera nkaho umuntu agufite bugwate nyine kwa ko urumva nibujuje kuri work permit yarakwishyuye LMIA ubugomba gukora uyu mwaka ufite work permit ari kiri iri bloke sibyo noneho rero bikaba bakabikunda kuko nibwo baba bafite umukozi ariko bagufite neza ariko kenshi iyo baguhaye nk'akazi uri nkamo hano bisanzwe uri hano waramaze kuhagera deja no kuvuga ngo ufite uburenganzira bwo kwakora washakuka na hindura mu misingahe bitewe nuko abonye kandi kazi keza niyo mpamvu rero abakozi ubundi abakoresha kenshi ba prefera guhayaringa abantu bo bakuye hanze kugira ngo babe bagufite nyine icyo gihe cyose noneho kurusha uko baha akazi k'abantu barimo hano mu gihugu mu imbere niyo mpamvu mu by'ukuri rero bamaze gutanga donc icyo kirego niba ariko nabyita kugaragaza yuko umubare w'abantu benshi bari muri Quebec kandi babuze akazi noneho bakaba bakomeza guhakaza abantu bo hanze nuko kuntu leta yisikuraho iyo programme ya LMIA baba nta mukoresha uzongera gushakira umukozi w'umuforena ibaruwa ngo aje ngo agiye kwaka akazi hano no ntago byemewe nuko uvuga iki rero ari nacyo nashaka kubwira abantu aka kanya umuntu niba uzi ko ufite visitor visa ukaba utekereza ko nugera hanga uza applyinga ngo uzahinduzamo work visa work permit kuko byashobokaga witonde witwara ari kugende gake bibaye byiza wabunaretse kuza dora kenshi visitor visa ziba zifite igihe kirekire kingana n'igihe imyaka ya passport yawe ingana rero waburetse kuza mu gihe ugategezaho gato bikabanza bigahinduka kuko nyine ibyano bihora bihinduka cyo koza Alberta na Manitoba bo bashyizeho uburyo bwo kwextendinga ama visa ama work permit kuba ariyo deja ariko abataraza biragoye guys sibyo nabagira iyo nama yo kuba muretseho gatoya hodo nikihutira kuza uri bugera hangaha ugasura igihe cyawe cyo gusura kikarangira ukaburo bruje gusubira iwanyu so nago nagari nama nabagira ariko niba ufite uburyo bwo kwa buretse ahubwo none ugagerageza kwa praying akazi ukira aho ngaho ukareba ko wabona akazi ugihari byaba byiza kurushaho noneho kazazira kuri ya visitor visa yawe ariko ufite na ka kazi yaba ari igitego gikomeye cyane utsinze sibyo so rero ngayo nguko nizo mpinduka nashakaga kubabwira hano ibintu bihora bihinduka ariko buri gihe hahora hari ibisubizo no kuvuga ngo nibi byo byahindutse muri Quebec mu zindi ntara barakomeza barakangaje nk'ibisanzwe kujya ugiye gukora birakunda so mushyiremo akabaraga mu applying mu zindi ntara ariko nyine muri Quebec mumenye uko ari ukuntu bimeze abaje ku mushahara waho ngaho kuri za 27 gusubiza hasi nubwo nguko bimeze so nuko ngo barashaka kwanza kwita ku bantu bari mu gihugu bakabanza bakabona utwo tuzi bakadukora mbere yuko bajya kwangaja abari hanze iki gihugu nayo makuru nashakaga kubabwira rero muba amahoro Imana ibarinde ngayo nguko sibyo so ikindi ni iki gishya ndumva nta kindi gishyashya kindi nuko aya makuru ndi kubaha yutuzi mugomba kuyapplyingaho utu tuzi mukaza mukadukora tukareba ko amahirwe twayabona cyane cyane mu mijyi yindi mu zindi provinces zitandukanye na hano Quebec abakunda kuapplyinga niba ushaka no kuza kuapplying ikindi kintu nababwira numva nibutseho gato ya cy'ingenzi abantu mwapplyinga PR mushaka kuza kuri permanent residence nabagira inama yuko hari ukuntu iyo muri kuapplyinga usanga bakubajije ngo urifuza kujya mu yihe ntara ugashyiraho ko ushaka kujya wenda n'urugero ngo ugahitamo hose n'ubushobozi bwo guhitamo hose kuko bumva aribyo byakongera amahirwe iyo ugaragaje ko wajya aho ubonye hose uravuga uti ntacyo bazampitiramo banjyana aho bashaka ariko nta cy'ingenzi ko azana banageze muri Canada ariko ibanga nabibira ni uko niba ufite umuvandimwe hano muri Canada cyangwa se umuntu wo muri famiye yawe ya hafi ugomba kugaragaza yuko ugahitamo ugaspecifya province aherereyemo bizaguha amahirwe bizakongerera chance sibyo igihe uri kwapplyinga PR ko ufite umuvandimwe utuye ahangaha specifier ahatuye ariho uvuga ko ushaka kujya kuvuga all bizakugabanyiriza amahirwe kuvuga aho umuvandimwe wawe atuye bizakongera andi mapo ari extra kuri noza yawe muri NOC yawe so rero nababwire ntibindi ko haje amahirwe masa ziriya service zira link mbaha mujye muzapplyingaho ntago ari ibihuha nuko niyongera mbibasubiriremo mujye muzapplyingaho mugerageze turebe sibyo ikindi nababwira mube maso mukurikira ikiganiro naberetse cy'uburyo cy'umuntu ashobora gukora ikizamini ashaka ku kindimi ashaka kuprovinga akazi indimi mwarabimbaje muri comment kenshi nakibaye icyo kiganiro ndabibereka nabajije inshuti zanjye abafana bankurikirana babikoze bambwira aho bagiye berekana uburyo cy'ubwo kubiwakiregistering online mugikurikire ikindi ni iki
ndumva nta kindi gishya ibindi muba muri Imana ibarinde mujye murangwa n'amahoro n'ubugwaneza hose muherereye sinabura kubibibutsa bye kandi mukomeze mu kigikire dushyigikirane mujye mu kigikira kuri Pupette de Rompomba ibiganiro by'ubuzima tuba hano bya buri munsi ndashaka kujya mbagezaho nyine ubuzima bwa buri munsi buri munsi like every day so rero mujye mu kigikira muzajye mu kigikire nayo ni channel yange nzishimira kuba abana namwe Imana ibahe umugisha ciao.